Bantu mwe, umugabo wanjye arananiye, abana banjye ntibaheruka kurya, ku ishuri baricaye, ubu rwose nayobewe ikintu cyo gukora. Ubu se koko ndakora iki? Uyu mugabo ava hano mu gitondo ataha atinze, abana ntibaheruka ishuri, ubu kose uno mugabo arananiye. Noneho mwa bantu mwe b'Imana, ubu se ndabigenzane? Ndamubuze birarangiye. Reka muhamagare kuri phone numve ko wenda yaba ari mu nzira ze. Uri hehe koko wa mugabo ko ugiye kuzansaza? Uri hehe, uri hehe ko ugiye kuzansaza? Ubu uyu mugabo koko mukorera iki? Mugenze ne ko ananiye birangiye. Ngaho kuza akiyicarira, nagira ngo ndamwegereye, shwi, ahita agenda. Ubu se ndakora iki koko? Ubu ngubu ndamenya aherereye hehe? Noneho ndamushakira hehe? Ndamushakira hehe koko? Ndakora iki? Ndamushakira he? Ndamushakira hehe? Ndumiwe noneho, na nimero ye ntari kuyifata. Ndakora iki koko? Nderekeza hehe? Mumbabarire mungire inama, nkora iki? Uyu mugabo arananiye birabaye noneho. Wa mugore wubundi wajya ureka. Uretse gato. Umunaniro Uyu munsi umuntu ntaho aba uri yifite. bujye we. Ewe tata. Chéri, ntabwo nguheruke reka. Umva nkubwire. Ntabwo nguheruka. Umuntu abyuka mu gitondo saa 11 agenda, akaza ngo mujye kuryama. Maze iminsi ubahe. I want problems Cyangwa always. Eh? Atakiriho. Umva Mbimenye. nkubwire. Tugende. Oya, umva nkubwire. Uyu munsi ntabwo ngendana. Umva yewe. Ngwino. Umugongo wonyine Ngwino chéri ndarwaye. mwiza, ngwino Oya, ndakuvura ariko. umva Bite nkubwire. byawe? Reka basi nkwereke. Cyangwa nta kariho mbi. Reka nkwereke icyiza. Kariho se? Wa? Ngwino. Umva, kubera umunaniro Ngwino ntabwo tugende. byakora. Oya we. Ngwino ariko chéri Chéri, wanjye. rwose Ngwino. umva nkubwire. Ntabwo mbyumva. Mbabarira, umva nkwereke. Uyu munsi None nta mpamvu none se n'akazi ukihorereye tugende. Amafaranga niyo ya mbere wa mugore we. Mwiza, ngwino. Reba Dore igihe igihe nazi. wahereye. Ubu se nkawe Sinzi ibintu kuki nijoro sinzi tugeze ibyo uri umbwira? kwigira. Kuki nijoro utambwira? Ikihe kibazo? Ikibazo mfite nawe urakizi. Ngwino Chéri. tugende. None se, Simuheruka. Ubundi bite byawe? Ufite ahandi hantu uba wagiye? Mubyaje abana bangahe? Ufite ahandi hantu uba wagiye? Mubyaje abana bangahe? Umenye. Abana batanu bose. Ngwino. Chéri, oya nawe. Tugende, ndakwinginze, ndakwinginze. Eh, umva na telefone yasoje. Ngwino tugende. Ubu se Simbyumva. bose ari kumpamagara. Ntabwo ncika ariko. Reka, Byumve, uyu bose ari munsi kumpamagara. ntaho uri bujye Ese utanyemuriye ikibazo. Wambabare. Ngwino. Akomana basi se. Hari umugore wakuntwaye mbimenye. Reka nkwereke akose. Ngwino tugende chéri Chéri, wanjye. umunaniro Ndabizi, mfite. hari ikindi dupfa. Uyu munsi urambaho. Abana batanu koko. Uyu Urashaka kuwa munsi- gatandatu. Uyu munsi ngwino. Bitwaye Mituweli iki? yabo beje izaba ya. None se wa mugabo we, ko aricyo cyanzanye? Nicyo cyakuvuzanye. Décoration hano. Ngwino. Umugongo yewe da. Navuye mu rugo None nje se, kuba décoration iwawe. reba igihe Ngwino. nazi Ndabikubwiye. nimugoroba naje. Injira. Ese Injira, ubu ntabwo koko- ngendana uyu munsi. Ariko mana we, tugende tugende. Ah, yewe data we. Yewe data we, yewe mugore, mana nyagasani, agiye kuzameza umwuka. Acira, abaye ikibwa byararangiye. Akazi karakunaniye. Ntabyo nkoze. Cyangwa baragatwaye ubundi? Ntabyo nkoze. Ubu ntibagatwaye. Ese mva Uri nkubwire. ikibwa. Mva nkubwire. Uri Ubu ni ikibwa. bwo wahindutse. Byagenze gute? Byakugendekeye? Uyu mugore yarahindutse. Baba baragutwaye. Ntabyo nkoze. Baragutwaye sinabimenye. Ntabyo nkoze Ubwoko ko- bw'ubutaka Ako wawandujwe n'iki? Bimbwire, bimbwire. Saa Niki sita uranyene. cyakwanduje? Saa 7 Oya, uranyene. nyumva. Mu Ubundi gitondo kariho cyane. Ese ubundi wazabikora ukazageza Byagenze ryari? bite? Wakibwa we. Aze uramaze uzashaka. Oya, ceceka, genda. Uzashaka Wabaye undi ikibwa, urananiye. byararangiye. Njyewe ubwo nyine Ikibwa. byihura ntuzongere no kuma mu gitondo. Nakubwiye Sinabikora. ngo akazi karakunaniye. Ubu se bwo ntabwo mbikora. Ubyumve, kakunaniye. Nakunda. Iki kibwa Nakunda. rwose. Mereza imyenda yanjye nanigiye. Umugore aranzengereje rwose. Allo? We nyine karame shu. Ubu noneho nari bunyumvera. Yewe ndahari, wowe se uri? I want problems always. Aho ngaho se, aho. Ndaje bose, ndaje. Bose ndaje, ndaje. Chérie, ngiye mu kazi rwose, reka. Eza yewe data we. Wazirukanye umugore wawe se tukibanira? Uriya nzamwirukana, niyo gahunda. Umva nkubwire. Birambabaza iyo turi kuvugana mbizi kuri butahe iwabo. Ese ubundi wari we buriya ni kirana kiguyeho nkusize gute koko? None se wowe si wowe? Nawe rega ngo wari waranze ngo ntari ntaragafata, ngo ntari naragira amafaranga. Ako rero Ubu zinambara mvuyemo nkozeyo. Nyine amafaranga urayafite wowe. Kane twibanire. Ubwo se Abana nzabakurerera. Ubuse uzakomeza ube mwiza gutya ko? Always. Ese we, ese buriya ba budunyuru uzabashobora ra? Nzabashobora. Cyangwa nabo bazajyane na nyina wose ntuzambyara abana? N'umugisha, abana n'umugisha, chérie. Ese wumva uzambyara nka bangahe basi? Nzabyara umwe nkorerere n'abandi. Mwese waba umenze basi batatu. Oya chérie, reka tubanze Basi batatu tubane. Banje kuri wowe. Reka tubanze tubane, ibindi bizazanye. Ako mana we, ubwiza none uba wifitiye, uzi ko iyo naraye iwawe Nese umugore wawe ubu wamusize ndagenda he? nkaherayo. Ubu wamusize he? Urambwira ukambwira na kiriya ujya umbabarira nitwa chérie. Buriya hariya mba nahirengagije, umutima wanjye aba ari wowe gusa. Oya chérie, nawe rwose reka. Uzi ko nakubuze n'umunota umwe, yego data, numva roho yagiye n'ibitekerezo Noneho naguhamagaye byagiye. uhita uza. Ntabwo wumvise ko namubwiye ngo ngiye mu kazi? Chérie. Nkubure ngo kizi ko nagiye mu kazi, ntabwo kizi ko ndi muri congé. Ese undi chérie, uriya mugore wawe wamukoye he? Shaswa ari ibyo byose, naho hose umuntu agenda ngo ni umunyabutarera. Ase ubu Umwana w'inyamirambo nari narakubuze, ariko mana useka neza. Iyi nawe Uri na keza, ariko se mana, se basi ko ngukunda nawe niko nkundara. Nanjye ndavuga nshaka ko tubana chérie, waretse tukibanira. Mbikore ryari? N'uyu munsi bikunze. Akubona iyo data we, njye bitewe n'ibintu mvuye mu rugo tuzimukira hera Gisenyi, tuzaba muri uyu mujyi se naza udutsindamo, tuzabigenza dute? Nzabanza umwerezi iwabo mu cyaro. Uzi ko ari byo ngiye gukora trick y'uburyo ki njye kumwohereza iwabo agiye gusura ababyeyi. Wamwohereje se n'ibyo byose bijyanye? Chérie, urajya azatugwa hejuru turi kumwe. Ngende muhondagure tu bitagenda. Umuha ibyo agenda ave mu nzira. Ari akadivorce. Za modoka zanjye aratwaramo eshatu, ndakabura, ewe data we. Uzimuhagende, uzimuhagende, nta kibazo, twibanire. Na ka kandi gatukura, chérie, nashaka kuzakugurira. Yizongura agashyashya. Ariko chérie, mva nkubwire, numa bya bindi nanone ese nzakugurira iki? Uzi ikintu abantu utarabona wowe? Nzakugurira ijuru, warabizi si? Ijuru nzariguha, umva, nzaguha ijuru rwose, bitewe n'ukuntu n'urukundo ngukunda, nzaguha ijuru guha. Se chérie, koko ntabwo ari byenda byasaza muba mukabye. Yesu we! Indege zayingurira. Erega mva nkubwire, byose turabifite, nzarikugurira. Uzayingurira ryari se, chérie? Reka we, iriya gahunda mbanze nyikore, mbanze mwohereze iwabo, n'ukwezi nzakugeza Ariko bikore mu nzira zigendwa hakiri kare rwose, chérie, subiza ko Rwose ngukunda. ibyo ndabikora. Ninjira mu rugo araragiye, araragiye rwose, araragiye, ntabwo ngarukira iwanjye. Chérie, twongeye kuvugana kuri telefone byarangiye. Nta kibazo, ndabikora. Mbega kumiro! Abagabo b'ino minsi ni uku nguku basigaye bateye. Umugabo warira ukuntu twamwizeraga, ni ibingibi asigaye arimo. Kanze mpamagare ririmbi, mubwire ibyo umugabo ibyo asigaye amukorera, kuko ibintu amukorera ntabwo ari ibyo. Yesu we! Ateba, ni ibingibi usigaye ukorera umugore wawe riri? Umugabo twafataga nk'inyangamugayo, umugabo witondaga, umugabo twagishaga inama, ni ibingibi usigaye ukora? Mbega kumiro! Gusa udukojeje isoni. Ariko ngiye guhamagara umugore wawe riri, mubwire ibintu urimo, mubwira naze hano abirebe. Aha mugira amagambo, barayagutumye. Ngiye no gufata Barayagutumye. akavidewo kugira ngo nkamwereke, Umva ibyo arimo. kuko ibi ngibi ntabwo Mumbwire. nabyemera, Ariko nta nubwo mumbwire. nabyihangana. Mumbwire. Ese ubwo nshinzwe iki hano mu mudugudu? Nta na kimwe nshinze, ariko iyo mbonye umugore mugenzi wanjye, Yajya areba umugore imurebara. mugenzi wanjye barimo baramuca inyuma, barimo baramukorera ibi ngibi. Ese wabuze akazi, usigaye wirirwa Ariko uzi ukuntu umugore wamwizera? uvuga amagambo Uzi ukuntu atakoreka. umugore wawe akwizera? Aranyizera koko ye, ndabazi. Ubu nta n'ikimenyetso njyanye. Ubwo Umugore wawe muvanye mu bapfumu ntiyabyemera. rero muri Uyu ni chéri wanjye, uriya ntabwo Genda do. Chéri wawe gute kuri inshoreke? Umva. Oya. Inshoreke. Inshoreke. Utatumenyera. Umugore wawe turamuzi. Utatumenyera. Ngiye guhamagara riri, mubwire ibyo urimo urakora. Bya bindi nibyo, ngaho tumuka, umva imbere, genda umuvugane nawe. Ndabivuga, ndabivuga. Riri, twari tuburanye. Twari tuburanye muhe, karibu se. Oya. Tambuka Ndimo iwanjye wicare. ndihuta, hari amakuru nkuzaniye atari Agenda ate w'ivumbi. se kandi? Naje kukubwira ibyo umugabo wawe agukorera. Ibyo ni ibiki umbwira? Akora ibiki? Umugabo wawe urazi? Uramuzi? Umugabo Umuzi he? wawe aguca inyuma. Umuzi he Afite se? inshoreke. Ariko Mana nyagasani we! Njyewe Mbese umuzi nanamwiboneye. yitwa nde? Wamubonye he? Inkuru ufite uyihagazeho? Wamubonye? Namubonye. Hano ufite ibimenyetso, nabizanye hano, ndabifite hano. Njye namufashe akavidewo twanivuganiye, arambwira ngo ntabwo ndi umunyamakuru. Aka, niko Akangaka. wafashe. Ngo ntabwo ndi umunyamakuru mu mudugudu. Akandeba. Maze Niko n'inshoreke wafashe. yari igiye no kunkubita. Ye Mana we, harashya none! Dore umugabo wawe Uziko musize hariya yananiye. hirya, Nari hariya mu impamvu gitesanyi. Agera iwanjye ahita yikubita agenda, kumbi ni ibi mbonye. Ni ibyo ngibyo, genda ubyirebere, utagira ngo ni umunwa nkuzaniye, ni uru nguru. Sawa. Sawa. Uriya mukobwa ntabwo uriya amakuru yagejeje kuri kiriya kigorera, noneho kiranyica. Apo nakibeshye ko ugiye mu kazi n'ubundi, reka njya kwenywera inzoga, ningera turabona, turabonana rwose pe, turahangana, turahangana. Reka njye kunywera inzoga. Musaza, wageze hano gute? Wageze hano gute? Ah, ariko ndamwe. Simaze kuguhemba nona? Ntabwo nagukorese njyewe. Reba ukuntu wabaye, ugira ubwenge wowe. None se ubundi wowe Iki kiza- wageze iwanjye utera? Iki kizafatwa he? Ah, ubundi unshira inyuma sha. Yego. Wageze iwanjye gute? Ngiye kukunaga mu mazi.